Aya basiya sibyo, agasobanuye Rwanda.com Alpha, twirebera igihinde cy'umwaka, mwarebye byinshi. 18वां जन्मदिन मुबारक हो। Thank you. Isabukuru nziza y'amavuko wa mwana w'imyaka 18 hakuno. पापा, ये सब आपने जो किया है मेरे लिए, Urakoze rwose. It really means a lot to me. Muri ino myaka 18 wanyitayeho, unyigisha byose, buri kimwe, nta kintu utamaye nk'umubyeyi. Amuha impano. Urebe filime witonze. Ariya Sanjana, amazina y'ukuri, fura ya 34. 3418। Icyumba 341. None nkora iki? वहाँ करना क्या है? भाई, Kubera ikiri kumbaza wa mukobwa? जिसके लिए मैंने तुझे training दी है। Genda ukoresha ibyo naguhaye, ntabwo nabikwigishirije ubusa. Umukobwa arumiwe. अपनी 18वीं Nari nzi ko ari ku सालगिरह isabukuru yanjye. पे अपना पहला mission करने जा रही Wa mukobwa, buri sabukuru yawe iyaba ayo ariyo yose n'izaba, ugomba kujya uragira misiyo है। Itazabira. इससे ज्यादा special क्या हो सके है? Ukeneye abana beza b'indwanyi nkawe. दुनिया में सिर्फ Hakurya 15 ही लोग amafilime हैं, menshi. Wolf Hey, haba hari abana babiri, और intama Sita. मैं n'ikirura, wolf हूँ। Kandi icyo kirura ni njyewe hakuno. तो क्या है? Ngo noneho uri iki wa Wolf की mukobwa? बेटी। Ndi umwana w'ikirura baranze, ariko sibyo? Ariya Sanjana, mwarebye filime nyinshi. Nashira filime. Mama we, filime zajya kirenze ishingiye ku mwanya w'iyo filime. Alpha. Alpha मतलब? Secret programme है, India के next generation soldiers तैयार करने के लिए। Kugira ngo babashe kurinda igihugu abanzi bari kirimo imbere n'abanzi bo hanze. Ariya Sanjana. सबसे पहले, Urebe filime सबसे irimo तेज, icyamamare no सबसे वीर। Filime ije kuyisimbura filime ibihe byose. Kunja umuntu Ariya Sanjana. तो भी वही है, हमारी इकलौती। Wirebye muri miroir ubu, urabona ko iki wa mwana banza tubwire utadufeye. Alpha. Banyita Alpha hakuno. Happy Gake gake, birthday. bucece, sabukuru nziza. Ubundi Alpha ni umuyobozi w'imbwebwe. Gake gake, bucece, duhurire ku gasobanuye Rwanda.com, turi kumwe na DJ Fata ku Mugufa, DJ Eric Chris, DJ Mahi, benshi cyane. Bye.